meze mute meze neza amahoro y'Imana bane na ndabasuje cyane mbifuriza amahoro n'imigisha nkuko sanswe mbigenza mbahaye ikaze kwa Ciela Mary turabakunda cyane kandi murabizi nje hano kugira ngo asoze ubutumwa buya ndi hano kugira ngo tuganire ushize navuze ko hari ubuhamya nzajya mbaha si byiza yuko tuzajya tuvuga ibyiza abantu badukoreye batakiriho kuko ntibabyumva icyiza ni uko tubwira abantu ibyiza batugiriye cyangwa se neza batugiriye bakiri bo kuko niho baza niyo baba batakiriho cyangwa ukagenda mbere yabo bazagenda bazi neza ko hari umumaro cyangwa se ibyo bamukoreye muri society bari babayemo ko hari impact bagize mu buzima bw'umuntu njye rero niko njya mbigenza nkunda gushimira abantu bakiriho wakibaza uti kuki nyine tugomba kujya kuri kamera nk'uko nabivuze ubushize hari abantu batakaje icyizere wumva ko nta bantu beza bakibaho bitewe na n'ibyo bahura nabyo muri ubu buzima ndagira ngo mbibutse mbamenyeshe ko abantu beza bariho hari abantu Imana yaturemeye bameze nk'abamarayika bashinzwe kudusapotinga mu buzima bwacu bwa buri munsi yenda isaha ntiragira ngo uhure nabo ariko ndakumenyesha ko bahari hari n'abo yaremye batubere ibisitaza ariko abo ngabo ntabwo tugomba kubatindaho ahangaha njyewe nifite gutinda ku bantu batugiriye neza ntatinze rero mbere yuko mvuga ndabashishikariza gukora subscribe gukora share no kwandika comment kugira ngo ubuhamya se ibyo dutanga contribution dutanga muri society cyangwa mu ku isi muri rusange bigere ahantu hose kandi bigirire abantu umumaro mbibutsa ko nawe ufite inkuru iyo umuntu wumva ushaka gushimira yagukoreye gukora ku mutima ugomba kuyidusangiza kugira ngo nabo bigira aho byigisha abatakoraga neza bige kubikora abakora nabi nabo abasanzwe babikora barusheho kuko n'umugisha ni umwe mu migisha iruta iyindi voilà twatangiye rero nk'uko nari mbivuze umuntu akugirira neza akenshi iyo uri guca mu bikomeye ibikomeye mvuga n'ibihe bikugoye ni mu myaka nka 10 ishize sinzi impamvu inkuru ariyo ibanje kuruta izindi hari Imana yashatse ko ariyo mperaho niyo yahisinzamo vuba vuba kandi inankoramo cyane ariko si uko ariyo ariwe muntu wangiriye neza kurusha abandi buri muntu yagiye agira uruhare mpagaciro mu buzima bwanjye hari rero mu myaka y'inyuma nka 10 ubwo natangiraga kaminuza hari kera twakoraga ibyo bita FLM abantu bize ku gihe cyacu barabizi wari umwaka wo kwiga ururimi iyo wabaga warize muri system francophone wizaga English waba warize muri system anglophone ukaba ukiga French icyo gihe rero kwiga uwo mwaka njyewe nta mu by'ukuri mu bijyanye n'amasomo uwo mwaka ntabwo wigeze ungora kubera ko nari narize indimi ubwo kandi njyewe nari narize muri system muri francophone system ariko narize indimi kuva kuba narize indimi rero bisobanuye ko n'icyongereza nari narakize rero byasabye ko njyewe njya kwiga English kenshi twajyaga kwiga ibintu nyine bitamvuna nyine gafana twarabyize ntabwo ndi gutinda ku isomo uko ryagenze ngo ndatinda ku byabaye nyuma y'iryo somo mu gihe twabaga tugeze umwaka mo hagati twenda kurangiza hari isomo
hari amasomo batuzanyemo tutari tuzi ko tuzayiga yitwa ya philosophy na ethics. Noneho ayo masomo urumva nk'abaruru bari batangiye umwaka wa mbere FLM abantu bashya basanzwe baratubwiraga ibintu byinshi bitandukanye nyine bakatwifatira bakiriya somo nta birenze abarimu baryigisha nta ribi ryabo ntabwo bakosora batanga amanota nta muntu ryigeze rifata ubwo gufata mvuga ni second sitting. Abo dusangiye ubwo buhamya barahita bumva umwaka uwo ari wo ubwo ngubwo twarabyize bisanzwe hagezeho ariko rero twanigaga turi benshi pe ku buryo iyo waburaga nk'ugufatira umwanya ngo wicare imbere wicaraga inyuma ntube wanakumva ukaba wataha nta kintu yumvise. Byaje kurangira rimwe muri ayo masomo rimfashe kumfata ngo ni mini second system cyangwa retake sinzi ukuntu bakwiye babyita ubu ngubu ryarafashe birambabaza abenshi twanabitsinzwe rwose mu by'ukuri ntabwo watsinda ngo ubone bourse yo kujya kwiga uri umutwa pe nyine warebye ukuntu iryo somo ryari isomo nyine ritakagombye kudufata ariko nyine turihangana turataha. Reka nihute rero ngaruke ku nkuru nyamukuru ku cyabayeho nyuma. Nabwiwe ko mfite second sitting ndahantu ahantu twari dutuye no kugira ngo ngere ku ishuri aho nigaga byasabaga nibura amasaha arindwi y'urugendo murumva amasaha arindwi na tike ni ku ingano. Icyo gihe rero nari ndi kuri kondisiyo y'uko nta na tike byari kunyorohera kubona ako kanya kandi ngomba kugenda ngakora second sitting mu buzima bukomeye. Byagenze gute? Nabwiye umubyeyi wanjye ko byangendekeye biranamubabaza kuko rwose abantu banzi ndi niga mu ishuri cyane secondaire primaire na secondaire barabizi cyane ko ikijyanye n'amasomo rwose nta bibazo nagiraga. Mama yaraje arambwira mwana wawe urambabaje ati wageze muri kaminuza wibagirwa aho uvuye wageze muri kaminuza wibagirwa ubuzima wasizemo uragenda urarangara. Mu by'ukuri mama ibyo yavugaga yari ari mu kuri ariko ntabwo narangajwe n'ikindi si ubundi burara nari ndimo n'uwo munyenga nyine wo kumva ko ibintu byoroshye cyane ko nari natangiye ku Cyongereza nkajya nkunga se muri kaminuza nk'uko bigenda amasomo yoroshye gutya. Ubwo rero musaba imbabazi mubwira ko amusezeranye ko bitazongera ati none urabigenza gute ko nta n'igiceri cya kantu mfite. Mu birumvikana yarahangayitse nk'umubyeyi ngiye kubona mbona nzaniye amafaranga make cyane atari bunangeze no muri kimwe cya kabiri cy'urugendo nari mfite. Urambwiye ati umwana wanjye urabizi ubuzima twabanyemo nta kintu nigeze nkiyo. N'abantu mwe ababyeyi bafite babayeho mu buzima bugoye kandi bafite inshingano nyinshi baravunika barababara bahorana agahinda navuga ko gakabije. Imagine kuba ufite umwana wawe ari wasezeho byose ariko ukabura ikintu umuhereza. Byaramubabaje arambwira ariko ati dore mbonye aya ngaya mwana wanjye fata urugendo ugende niringiye ko uzagera iyo ujya. Mama yagiraga kwizera gukomeye kandi koko ni nako byagenze ati niringiye ko Imana iranyoherereza umuntu akakumpera tike ukagenda ukagenda iyo ujya. Niko byagenze koko narangiye nagombaga gutega inshuro ebyiri ku nshuro aho nagomba arete ya mbere nagezeho ubwo ni ugutega bwa mbere ngomba gufata imodoka ingeza ku ishuri nahahuriye n'umuntu nawe nzavugaho yenda utaha amatike nta nubwo yampaye tike ahubwo yarantwaye ngeza muri gare yo ku ishuri. Nuko birangiye
igeze akora mu mufuka ampereza inote y'igihumbi arambwira ati amafaranga uza kuyaguramo amata mu by'ukuri ntabwo yari azi ikibazo mfite ntabwo wari uwo mwanya wo kumubwira uko bimeze arangije ngenda imbere n'inyuma mfite inoti y'igihumbi kandi igomba kubaho icyumweru cyose urumva nagomba gutegura sekeritisi mbere y'uko ninjira mu kizamini nagomba gutegura ikizamini nyine nkiga naragiye namwe murumva agahinda umubyeyi wanjye yari asigaranye anyohereje ku ishuri ndi umwana w'umukobwa nyuma nibwo twaje kuganira ambwira ko yasigaye asenga cyane ariko yumva nta cyizere afite yumva ko ndiheba nkajya mu basore cyangwa abagabo nkajya gushaka uko mbaho nyine ngo mbone ibiryo cyane ko nyine ntaho yari ankeneye kandi koko nta rubanza nigeze mushyiraho kuko nari ndi muntu utangiye kaminuza ni umuntu mukuru cyane wari umaze kwiga umwaka umwe muri kaminuza abazi gutandukana ikibi n'icyiza ntabwo nigeze mublaminga kuko nari nzi neza ahantu yakuye ayo mafaranga n'uburyo yayabonyemo naragiye ngera muri shambure twabagamo twayibagamo turi benshi bageze barenga mu 20 yari shambure nini irimo ibitanda ndahagera ngo ni njye wa mbere uhageze mbonye ari njye wa mbere birancanga urumva nta murongo nari mfite nari nshonje mw'abantu mwe nshonje ariko ngifite cya gihumbi ntarakora imibare ngo numve ukuntu kizamaze icyumweru ndaryama ndyama urumva nari nakoze urugendo rurerure ariko nari nazindutse cyane kugira ngo ngere ku ishuri hakiri kare nari nabyutse nka saa kumi natangira urugendo saa kumi nuko turagenda ndaryama ariko mu by'ukuri njye kubabeshya nababwira ko nabonye ibitotsi ntabwo nabonye ibitotsi nari kwibaza ukuntu ngiye kwiga nshonje ese icyo kizamini nzagikora nte ese sinzapfa kubera inzara kandi ntabwo nari ready yo kubaho numvaga muri njyewe ntari ready yo kubaho ubuzima nabonaga abandi bakobwa babamo bagafata umwanzuro wo kuba bakora ibidakwiye akenshi n'ababikoraga wasangaga nta n'icyo babuze ariko ugasanga nyine ubwo buzima bwabuhisemo njyewe numvaga ntabwo ariko nari nararizwe icyo ni kimwe kandi nabonaga mama wanjye ari we byose kuri njye ndamutse nkoze ikosa nk'iryo ngiryo ari nk'igisongo nawe muteye ku mutima mfata umwanzuro wo kwisunga imana mu bibazo byose nahuragamo nari umuntu ucecetse cyane utapfaga kumenya ibye no kuvuga ngo itangiye ubu ngubu aho ntangiriye kujya kuri kamera abantu benshi banzi nk'umuntu utavuga usuzugura iki ariko fayine nakoze n'ubundi mbibwirwa n'ibintu umuntu aba agomba kumenyera kandi bigatambuka icyo ngicyo ni uko ntabwo ari njye muri njye ntabwo ariko bimeze byaje kugenda gute rero narabyamye buri gitondo ariko nko mu masaha 9 numva urugi rurafunguye nuko mbona umukobwa twabanaga arafunguye ndi buze kumugarukaho mvugije izina rye kuko ntabwo ngomba kumuhisha yarafunguye arambaza arikanga ati bite uri hano by the way hari n'indi zina yakundaga kuyita abarambwiye ntabwo twavugaga ibintu nabyo ibintu byinshi twiterera agasore bitarangiye ariko ubuzima bwite ndatekereza tutarigeze tubyinjiramo cyane rimwe nibwo twigeze dusa n'ababiganiraho ariko numva ni abandengereye atari ngombwa ko abantu bamenya ibyanjye donka hari ubuzima umuntu abamo nyine ukumva ugomba kuba ukwihagararaho no kuba nyamwigendaho that's life yarishimye agaragariza urugwiro iki n'iki turaganira mbese tuvuye muri vacance ariko we aza
yaje nyuma yo kungafaje kare aca kuri resto arabya sanze ba bakiri gutanga ibiryo araniyabonesha we yarafite amafaranga arakomfiyaboneshaga by the way ni butare muri kaminuza arakomfiyaboneshaga kuma abafite ubushobozi bangenga kurira hanze mu maresitora ari private twe twariraga mu kigo kwa aho bitaga kwa Nyirarunyonga ariko ntacyo hari hatwaye by the way twagombaga kubaho ubuzima bwose ariko ibintu by'amafiriti n'ibindi nk'ibyo ntabwo bya buri munsi ntabwo byabaga ari ibintu byacu nta nubwo twagombaga kubishengera aza afite karte ya bonuma y'ibiryo iri bumara icyumweru saa sita na nimugoroba noneho turaganira amasaha ari icuma amaze kwicuma aba amasaha yo kurya arageze makumyabiri saa moya arambwira ngo Mary tujye kurya wabimbwira nyine ariko nyine nanjye hari ahantu yiyabonesheje tujyana icyo kurya arambaza ati wamaze kwiyabonesha ndaceceka asigaye kurya ntibitaranajyayo ngo nawe tujye kwiyabonesha kwa Mariya niho nanjye niyabonesheje hari ahantu nyine ngo bitaga kwa Mariya turagenda hoya ndaceceka ndamwihora rumva nawe mfite intambara nyinshi numva se mubwire se simubwire arakomeza kwinsisita aho se nyine ntamubwira n'ubundi arakomeza yinsisite nihagararaho ndamubwira nkiyesha Aisha yitwa Aisha umukobwa nari navuze ko ndibuze kumuvugaho ndamubwira Aisha ntabwo njyewe ndumva ntashonje nihagararaho igihe naziye nta cyayi ujye gufata nta mazi muri shambure twagiraga keto nta mazi nta kintu nigeze mba mufata ngwino tujye kurya ndanga ati ntabwo ndi bugende ngusibye ndanga ati kandi genda isonje pe mbabariye wanda tukagenda ndagenda gute rero nabaye obliged cyo kumubwira ukuri ndamubwira ngo mbaye inshuti yanjye urabizi njyewe ntabwo niyabonesheje nta n'amafaranga afite yo kujya kurya rero beta wagenda kandi wowe wamaze kwiyabonesha nta n'ikindi kintu wabikoraho umubyeyi wawe yaguhaye karita nawe yari afite umubyeyi umwe yaguhaye amafaranga yo kujya kwiyabonesha genda urye njyewe hari imana n'iciriye inzira nzajya hejuru ikintu Aisha yakoze yaricaye ntiyongera kumvugisha n'ijambo na rimwe ariko ahita yicara ku gitanda cyari hafi n'urugi atekereza nk'ikintu kimwe na sitani akavuga atamvugisha arangije arambwira ngo mbere n'ibindi ngo natujye kurya ndamubwira none ko wowe urabigenza gute urahamagaye iwanyu ubabwira ko nta mafaranga wo kurya ufite kandi wamaze no kumubwira ko waguze ikarita y'ibiryo aravuga ko ufite ikihe kibazo kandi ntabwo narabigushyigikiramo none rero ikindi nyine nihagararaho pe kandi numvaga nta rubanza mufitiye byarumvikanaga yagomba kurya saa sita nimugoroba arangije arabwira araceceka aranyihorera arongera arongera arambwira ati ariko wahaguruka araza afata akaboko arambwira ngwino tujye kurya tugende hari ukuntu ndi kubitekereza tugende ndarya ibya nimugoroba mbisinyire wowe urasinyira hejuru saa sita noneho ubwo inzara ya nijoro iraryana aho kugira ngo tujye tuburara tuzajya tubwirirwa noneho nijoro mpambabaza iyindi za aha hantu birangora kuko mbanumva ni ukubiyemeza kutarya saa sita yiyemeza kwicisha inzara
afata ibiryo bizajya bya saa sita akaba ari ingero nzajya mbirya ndamwumva numvaga ahari ari cyo gisubizo imana nayisabaga naravuze ngo ahari reka ndeke gukomeza kurasa imigeri ushobora gusanga byasengesho mama yasigaye asengera nanjye ubwanjye ari nasenze ko imana kumfasha yagombaga kunyohereza Aisha kugira ngo antabare muri ibi bihe bisa gutya twaragiye ariko ngenda nibaza kuri Aisha ukuntu atekereje kwinyicisha inzara mu kuri yatabuze ubushobozi kambwira ati dutaga gose imbere n'inyuma mfite itike izangeza iwacu mu rugo nuko arangije turagenda turaganira ati kandi wumva utuje ntugire komplexe kubera ko nyine mu buzima bibaho natwe twagiye tubicamo bla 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 ibintu nk'ibyo ndiyakira turagenda turarya bibanza no kunanira ko nari nashonje cyane naherukaga kurya hari hashize nk'amasaha arenga cumi ntarya nuko ndagenda nyine birananira arambwira ati nuko wari ushonje cyane birangiye nyine turagenda turataha ariko turi mu nzira ngenda ndi kwibaza se ko mfite igihumbi bari bampaye ngo nkure amata akaba Aisha nawe nta yandi mafaranga afite ubwo ko tuzajya tubwira rwose ngenda nyine reka nanjye mwereke ko hari contribution mfite icyo gihumbi sinkiryamemo mbwira ko dufite igihumbi turebe ikindi kintu twakimaze ikintu twakoze nyinshi naramubwiye Aisha niko bimeze kose nari mfite igihumbi umuntu yampaye ntabwo ndi gushaka kumuvugaho kubera ko nawe yakoze ibintu bikomeye mu buzima bwanjye nawe nzamugarukaho ubutaha ati ibintu yampaye igihumbi none tugikore nk'iki ko nanjye numva nshaka ko hari icyo tugikoresha ati ufite igihumbi ntego okay turagenda tujya ku karimantasiyo kari kari hafi n'ikigo tukagenda tugura inusu y'isukari n'ipaki y'umugati icyo gihe ntabwo byari bigihenze turabibarira ipaki y'umugati harimo utugati cumi na tubiri turabibarira tumaze kubibarira turavuga tuti uyu mugati uratumaze icyumweru iyi sukari inusu nayo iratumaze icyumweru twiyaranje ibi bintu bitumaze icyumweru tubone tuvuye ahangaha twaragiye koko turabikora gutyo kandi biranakunda ubuzima ni hatari nuko byarangiye urumva nari maze guhembuka tugeze mu ntuze duteka icyayi turanywa ka cyayi turangije turiga nyine mu kigare dusobanurirana dusubiramo iryo somo nyine kugira ngo tutazaritsindwa icyumweru kirashira pe icyumweru kirashira imana mbindi nzara n'abantu n'inzara iraryana nuko imana idemye inzara ibicishije umwana wayo witwa umukobwa Aisha yanyigishije amasomo atandukanye y'ubuzima subiye inyuma gato yagiye ahantu mvuka navutse muri karitsiye y'abasilamu singiye kubabeshya yenda nuko ari njye waba utinyutse kubivuga imbere ya kamera twakuze nyine dufite ishusho itari nziza ku basilamu kubera yenda imibereho uko abantu babavuga urumva tukiri abantu ikintu bw'uyu mwana akiri muto mu by'ukuri nanasaba abantu kwirinda kujya babwira abana ibintu biri negative ku bantu twakuze twumva nyine ari abantu bari aho gusa nyine sometimes nyine hari uburyo wabonaga yenda ukabyuka ukabona birirwa batongana ku muhanda bitandiye bavuga ati ukumva umuntu aratambuka bavuga ati nta bandi batukana kuriya batari abasilamu nta bandi bakora ibintu bimeze kuriya batari abasilamu
nyine nkura numva kandi abasiramu bagira neza ariko bagirira ineza abasiramu bagenzi babo utari umusiramu ntabwo wakugira ibintu niyo shusho nari mfite ku basiramu Aisha yari umusiramu murabyumva neza kimwe yampaye ishusho nigiramo isomo rikomeye ry'uko tutagomba kucaginga abantu yego birashoboka ko bari barimo bafite iyo myitwarire itari myiza kimwe n'uko no mu bandi bakristo nabo bayigira n'abandi bakaba bazima yanyigishije ko abasiramu badafasha abasiramu bagenzi babo twe tubanye umwaka wose azaho nsengera nanjye nzabasengera ntiyagendeye ku idini ntiyagendeye ku bushuti bwe bw'umutwe ko ntabwo twavuganaga ibintu byinshi byakoze relationship yacu yatangiye isa nk'aho iri deep yatangiriye aho ngaho kubera ko numva twabanye mu bihe bigoye ni twebwe twari dufite second sitting muri chambre yacu abandi bari bayifite batahaga hafi bagataha bafite amafamiye batahamo ariko twebwe nitwe twari duturutse kure nawe yarakoze urugendo rutoya kuruta urwanya ariko byasaga nk'aho bingana nuko Aisha namwigiyemo ibintu byinshi ariko icy'ingenzi ni ukutajajinga abantu bigendeye ku byo ubona cyangwa se ibyo wumvise mu cyongereza niho bavuga ngo don't judge the book by its cover ntugakangwe n'igifuko cy'igitabo cyangwa se kava igitabo mu imbere utarageramo imbere ngewe imbere narahabonye imbere ha Aisha narahabonye imbere y'undi muntu uwo ari we wese twabanje guhura nabashije kuhabona Aisha yigisha ko abasiramu batagira imico nk'iy'abantu babatekerezaho cyangwa se abantu nyine baba ibintu nyine biri negative bakunze kubavugaho ntabwo ari byo bwayis ntabwo ari byo duhindura ibyo bintu ntabwo ari byo nyuma yaho naje kumenyana n'abandi benshi kubera we nsanga ni abantu beza cyane bagira urukundo rwinshi ndetse pe bita ku bandi barafasha bakora ibintu byinshi ntabwo ngendereye kuvuga ibintu byinshi ku basiramu ngende bingendereye Aisha rero ubushize noneho bimwe ndababwiye harya ugira neza umuntu we akabifata uwagiriwe uwagize neza abifata nk'ibisanzwe kuko agiriwe neza niba uzi agaciro k'ibyo yakorewe ntabwo nigeze nibagirwa icyo kintu ntabwo nigeze nibagirwa inzara Aisha yanyujije imana imunyuzemo inzara abantu bose bakora amabi ashoboka bayakoreshwa n'inzara inzara yarandiye ndabyumva rero Aisha narabimwibukije nyuma ati ntabwo nibukaga ibyo bintu nta n'agaciro nigeze mbigira ndamubwira rero wakoze ibintu bikomeye mu buzima bwanjye nduwo ndi uyu munsi kubera contribution yawe nashoboraga kwiheba nkajya gukora nk'ibyo mama yatekerezaga ko nakora nashoboraga kwiheba nkagira agahinda gakabije nkaba nanafata n'umwanzuro wo kwiyambura ubuzima ko nabonaga n'ubundi aho kwicwa n'inzara nakicwa n'ikindi kintu Aisha wakoze ibintu bikomeye cyane kandi mbikubwira sorry ahangaha ntabwo ndi kubwira abandi ariko by'umwihariko Aisha ndabizi neza kino kiganiro uzacyumva Aisha wambuye akomeye iyo ndi kubimubwira bari kwisekera abari kwisekera ariko guhera uyu munsi wumve ko nabihaye agaciro kandi bifite agaciro bikwiriye n'abana banjye iyo turi kuvuga ku kugira neza bafite ibihamya bitewe na background ngewe yanjye mfite liste y'abantu benshi bangiriye neza ku buryo byafata ibihe n'ibihe kugira ngo mbivugeho nanabashimire abana banjye rero njya nicara nkabatoza ntabwo njya ngira umuco wo kubabwira ibibi mbabwira kenshi ibyiza uretse ko ahantu mbona naho ari ikibazo naho nshobora kubibwira nk'iyo hari ahantu itonde ugende kuriya na kuriya ntabwo kuri gakoresha abana nabyo ari byiza
ubwo rero abana banjye njya mbicaza Aisha nkababwira nti Aisha barakunzi ushize waje kumusura bakiri bato ubungubu warukuntu tubiganiraho bakamwe ate ku mama Aisha ntabwo tumwibuka uzatujyane tujye kumusura natwe ibintu nk'ibyo kandi narabibasezeranyije kandi nzabikora bakambwira twereka ifoto Aisha bakaba bari interested kugira neza byabaye utuntu twabo kubera inkuru z'abantu bangiriye neza nkunda kubabibamo hari n'ukuntu njya ku ishuri nka ku kaduka ku kabutike gaturanye no ku ishuri nkumva barampamagaye bati hano hari amafaranga mumaze kugeramo nseko ntajyanzaho bati hari abana baherutse gufata amakaramu kandi bafashe menshi nza kuganiriza abana barambwira bati runaka na runaka mu ishuri bari bamize amakaramu kandi bagize ubwoba bwo kongera kuyasaba iwabo turayabafatira nkumva n'ikintu gikomeye cyiza amakaye barayafata nanjye ubwanjye bajya bansaba bakambwira ati mama ese tuzagurire uriya mwana w'umuturanyi inkweto dore nta nkweto agira nyine ni ibintu byiza namwe mujye mubitoza abana bazakurana uwo muco ndashima cyane Aisha Aisha mpora musabira umugisha n'isengesho ryanjye ntuzigere uburamo kugera uyu mwuka mpumeka ushizemo hari amasengesho menshi hari ibintu byinshi tugeraho dutewe n'amasengesho dusabirwa n'abantu twagiriye neza tutabizi cyangwa se dutewe n'abantu abantu badusabira badukunda rwihishwa tutabizi Aisha ngusabira imigisha iteka ngusabira kuhirwa muri byose ibintu byose utekereje gukora ujye ubigiriramo umugisha mu bifatika icyo ukozeho cyose mu butunzi Imana izagukubire uzahirwe financially spiritually hose nyine hose sabira umugisha umuryango wawe Imana izakurere kandi nizeye ko uwo mutima ufite nta kabuza n'abana bawe bawukuranye nongera mfata umwanya nshimire mama Aisha yabaye umubyeyi mwiza cyane ntekereza ko umwana utaratojwe gufasha ntabwo ajya afasha ngo bishoboke ahubwo abanyamwigendaho Aisha yankoreye biriya kubera ko nyina yabimutoje yamutoje kugira neza ndagushimira cyane mubyeyi mama Aisha ndaza kureba nkubwire ibyiza wakoze ndashima Imana cyane ko ari njyewe ari Aisha ubungubu turi ababyeyi turaba mama beza bashima Imana Imana yatubaye hafi mu byiza no mu bibi iradutabara yego ntabwo turahagera habe ntituragera no muri cya kabiri cy'aho twifuza kugera ariko turashima Imana ko aho twari turi atariho turi Imana njyewe ndayishima by'umwihariko kuko ni njyewe uzi neza ahantu yankumye naho nerekeza kujya iyo ndebye ahantu navuye nta kabuza Imana izakora n'ibirenze ibyo ntekereza ngiye ko yakora soza rero umukobwa Aisha contribution nanjye namuha muri ibi bihe iyo ntekereje kugira ibyo namwitura mukuri ntabwo mbibona arabizi mubwira ko mukunda iteka iyo tubonye uburyo bwo kuvugana n'ubw'ubuzima abantu baba baca hirya no hino ariko iyo tuvuganye arabizi ko mubwira ko mukunda kandi mbivuga mbikuye ku mutima yambereye imfura yambereye mbese sinzi ukuntu nabivuga nuko imwe rero muri nanjye contribution namuha ni uko nasaba abakunzi banjye abakunzi ba Ciel na Mary ntabwo turi benshi ariko kandi nta n'ubwo turi bake aho turi bose mbashimira Imana
umuryango mugari wa Asiel na Mary kuri YouTube no kuri TikTok. Ndabasaba kugira ngo mumfashe twese duhurire kuri YouTube channel ya Aisha Umukobwa yitwa Ububasha TV. Nimukora subscribe mukareba ibiganiro bye, harimo ibiganiro kimwe cyo nkunda cyitwa Inkuru Inkurayo, nanjye natanze y'ubuhamya. Muzagende uyu munsi mukore subscribe, mujye mumukurikira. Urukundo mumpa mutagabanyijeho na zero n'ibice bingahe murumuhe, kuko uko mumbona uku nguku ntabwo nari kuba nicaye ahangaha. Aisha yadaca mu buzima bwanjye kuko hari contribution yakoze mu buzima bwanjye. Tumusapotinge nk'uko nanjye musapotinga muzaba mukoze. Murakoze cyane, mwakoze kuntega amatwi. Aisha namusezeranyije ko nzamusura tugakora ikiganiro kizaca ku Ububasha TV, Ububasha muri capital letter TV, mu nyuguti nkuru Ububasha TV, niko YouTube channel yiwe yitwa. Tuzakora ikiganiro gice kuri YouTube channel yiwe, gice kuri YouTube channel yanjye, kugira ngo dukomeze gusangiza abakunzi bacu, tubahereze ubuhamya tunabivugaho, tuinteractinga, mubaza uko mfite ibibazo byinshi nzamubaza icyo gihe, nawe ahari afite ibyo azambaza icyo gihe, kugira ngo mbahuze nawe, mutazagira ngo yenda ni inkuru mbarirano cyangwa se inkuru irimo ibikabyo byinshi, hoya ni inkuru ya nyayo yabaye. Ngayo nguko ngiyo inkuru y'umukobwa Aisha wabashije kugira ibyo akorera mu buzima bwanjye. Ndagushimiye cyane Aisha mwiza, warakoze. Imana ijye ikumpera imigisha, nzabigusabira iteka. Mba numva ntanahaga kubivuga, nawe uzajya ubona abakugirira neza mu buzima bwawe bwa buri munsi. Uzajya Imana ijye ihora igucira inzira, kugira ngo inzira zose ucamo uzisanga zererana, maze niyo byaba ngombwa ko naca no mu bibi, Imana nayo ijye ikuba hafi kuko turi ku isi. Reka rero ufate uyu mwanya nshimire abakunzi banjye mwanteze amatwi. Ese Aisha mubwiye mwamugiye wiki? Mubidusangize muri comment section hariya. Mbibutsa ko nawe ufite ubuhamya bw'umuntu wakugiriye neza, bwagirira umumaro sosiyete, ntabwo ari ngombwa ko tuzajya duhora tuvuga ibibi byatubayeho gusa, n'ibyiza byatubayeho birahari. Njye ni nabyo nshaka ko duha agaciro, kugira ngo tureme dusa n'imitima ya benshi bagiye bagira abantu bagiye babagirira neza mu buzima bwabo bwa buri munsi. Mwakoze cyane rero kudukurikira. Imana ibahe umugisha, mwite kuri iyo sonera y'ibitambuka. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda cyane, ariko mbere yuko nsoza n'isengesho ndashaka kubashimira. None nyuma yo kubashimira, mbasaba nongeye kubashishikariza gukora subscribe, gusharinga ibiganiro byanjye bigere henshi, kugira ngo abatarakora subscribe bayikore, maze ubuzima bukomeze kuturyohera muri iyi si yanduye. Birashoboka ko twanezerwa bigakunda binyuze muri njyewe, binyuze muri wowe. Imana ibahe umugisha. Dusenge. Mana nziza, Mana idukunda, Data twese uri mu ijuru, uhabwe icyubahiro. Umwanya nk'uyu nguyu mfashe mfata ikiganiro, mvuga ku buzima bwanjye n'ineza nagiriwe, by'umwihariko nyigiriwe na Aisha. Warakoze kumuzana mu buzima bwanjye. Musabiye imigisha n'iburyo n'ibumoso, uzamuhe byinshi yifuza, uzamuhe kugera ku iterambere yifuza, maze Uwiteka ikiruta byose njye nawe n'abadukunda imiryango yacu uzajya kubana no mu bwami bwo mu ijuru. Tubisabye tubyizeye.
mu izina rya Yesu. Amen. Nakoze cyane. Nakoze. Bye bye.